Uwiteka Imana iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Amen. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita, kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo, aba ari ryo riba izina ryacyo. Amen. Nuko uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka. Nuko Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura, arasinzira. Amaze gusinzira ubuticura, imukuramo urubavu rumwe, aho irukuye ihasubiza inyama. Amen. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu, iruhindura umugore, imushyira uwo muntu uwo yari yasinzirije ubuticura, ikamukuramo urubavu rumwe. Amen. Amen. Imaze kumumushyira, aravuga uti, uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye, uti kandi uyu ni akara ko mu mara yanjye, uti kandi azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Amen. Amen. Nicyo gituma umuntu asiga se na nyina, maze akibanira n'umugore we, akaramata. Nuko bombi bakaba umubiri umwe. Amen. Kandi uwo mugabo n'umugore we bari bambaye ubusa. Kandi uko kwambara ubusa kwabo ntibibatere isoni. Amen. Amen. Amen.